Ibihe byiza kuyumwese mwese mu kwica BTN TV muri aya masaha uyu ni umwete wageze amakuru akaba aya makuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira kuri wa gatanu tariki ya mbere Nzeri umwaka wa 2023 mu Kinigi mu karere ka Musanze habereye igikorwa ngaruka mwaka cyo kwita izina abana b'ingagi cyitabiriwe na bamwe mu byamamare baturutse hirya no hino ku isi. Naho mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro hakomeje kugaragara ikibazo cy'ibisambo ngo kiri gutera abaturage baryamye hanze y'u Rwanda. Turaza kubabwira ko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igoma abacanshuro bari kuvugwa mu bwicanyi bw'abaturage bari kwigaragambya bashaka ko MONUSCO iva mu gihugu cyabo. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola nkaba ndi kumwe na Yifa afatanyije na Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Dutangira n'amakuru twabateguriye nk'uko nayo mbikomojeho mu ngingo z'ingenzi kuri wa gatanu tariki ya mbere Nzeri umwaka wa 2023 mu Kinigi mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru habereye igikorwa ngaruka mwaka cyo kwita izina abana b'ingagi cyitabiriwe na bamwe mu byamamare baturutse hirya no hino ku isi. Ab'ibyamamare babashije kwita izina abana b'ingagi 2023 bahawe amazina kuri uyu munsi hakaba harimo Kevin Hart, Idris Elba n'umugore we Sabrina Elba, hakaba Winston, Miss Queen Kariminya ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Abana b'ingagi bahawe amazina nawo miryango Muhoza, Mutobo, Hirwa, Pablo, Ntambara, Dushishoze, Segasira, Isimbi, Musirikare, Kwitonda, Igisha, Sabyinyo ndetse na Agashya. Miss Queen Kariminya wabaye igisonga cya gatatu cya Miss Rwanda 2017 akaba umukobwa wenyine uri mu mukino wo gusiganwa mu modoka mu Rwanda umwana w'ingagi yise izina ya Mwisi Mpundu. Kevin Hart umunyarwenya akaba n'umukinnyi wa filime w'icyamamare ku isi akaba yahaye umwana w'ingagi izina rya Gakondo, naho Idrissa Akuna Elba umukinnyi wa filime w'umwongereza waruherekejwe n'umugore Sabrina Elba bise umwana w'ingagi Narame. Umukinnyi wa filime Winston yise umwana w'ingagi Intarumikwa, naho Danai Jekesai Gurira umukinnyi wa filime akaba n'umwe mu bakinnyi b'imena ba filime ya Black Panther akinamo yitwa Okoye akaba yise umwana w'ingagi Aguka. Ayandi mazina yiswe abana b'ingagi arimo Bigwi, Ingoboka, Intiganda, Umutako, Ikirango, Ramba, Inga na Murari. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye, reka tuyakomereze mu ntara y'Iburasirazuba aho mu isantere ya Manisha mu karere ka Gatsibo abaturage bari gusaba ko bahabwa umuriro w'amashanyarazi ufite ingufu ngo kuko bafite iyo bacometse ikintu icyo ari cyo cyose uyu muriro ngo uhita ubura. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Janvier Kamanzi Semigabo. Gukora urugendo rurerure bajya gushesha hamwe n'izindi mbogamizi zishingiye ku muriro muke w'amashanyarazi ni bimwe mu bigaragaza na bamwe mu baturage bo mu isantere y'ubucuruzi ya Manisha nka bimwe mu bibazo byo kwitabwaho mu maguru mashya nk'uko babivuga. Ariko twari dufite bya bintu bita ngo ni monopoze ari gakeye buriya ntago mu isantere baracyashesha moteri ibigori, amasaka, imyumbati, ibintu bisheshwa bashesha bakoresheje moteri kandi baragakwiye kuba bacomeka umuriro ufite imbaraga uracyari mukeye. Hanyuma rero ugira ukanazima abantu bagategereza yego ntabwo imara igihe kinini nka mbere, ariko hari irindi rinye y'abaturage batuye ahagana haruguru y'umuhanda batuye ku mudugudu wo ku muhanda wa kabiri nta muriro bafite. Ubwo rero bajya babwira ngo bazabaha umuriro ariko barategereje nta muriro barabona, ni ikibazo ingaruka zihari. Ubundi ahandi baragenda bagakoza akawunga, hakona ntabwo wakoza akawunga kubera moteri bashyiramo esansi. Abandi baba bafite umuriro ufite imbaraga bagakoza akawunga bagasya ibintu binoze cyane, ariko twebwe kubera ko umuriro ari mukeya urumva umuriro uhari ni nko gucanyinga telefoni gusa, kogosha ntabwo wasudira, nta mbaraga zihari. Ubwo rero ikiza ni uko uyu muriro baduhaye bawurekura bakongera imbaraga z'umuriro. Ibihombo birimo kuko hari igihe nk'umuntu aba ashaka akawunga agafata inzira akajya Mugera, urumva ko yaragakwiye kuba hari ikindi yakora ariko afata inzira akajya Mugera
kandi ni kure ikindi nk'umucuruzi wenda nk'umucuruzi ufite moteri nawe serivisi ntago igenda neza wirwa gura za mazutu n'ibiki bini bipfa kubera mazutu ariko afite yaracumetse akoresha amashanyarazi ntago yagira imbogamizi cyane nk'uko zifite acuruza agura amazutu na imbogamizi zirahari ubwo cyo gitene ni ikibazo gikomeye cyane umuriro ni muke cyane ku buryo mu minsi yashize no gutera ipasi byahaga bigoye munafata ipasi yashyira umuriro bikagorana ariko nyine nk'ubwo bunge nari mfite nk'umushinga wanjye wo kuba nagura moteri cyakora biri gutuma njya kugura yisanzwe gushyiramo amazutu kandi uziko n'igihe tugezemo haba amazutu irahenze no gukoresha ibyo byuma biragoye birasaba imbaraga nyinshi noneho biranangiza ikirere biragaragara none na gahunda yari hari byari kugura wenda nk'icyuma gisya tuba dufite kimwe ariko gikoresha esanse hati umuntu yagura n'icyuma gisya cy'umuriro gusa ariko kubera imbaraga nyinshi z'umuriro umuriro mbese niyo mbogamizi umuriro wa hano ni mukya ntago moteri yashiduka mbogamizi bishaka kagukoboza bishaka gukoboza agahungu ujya mugera ku maguru ndetse n'isaha ebyiri ariko ku igare ndari minota 40 abishi n'amaguru bo abantu twese se twabona igare bakomeza bavuga ko nk'urubyiruko ndetse n'abandi baturage bafite amikoro yo kuba batangira imishinga imwe n'imwe isaba kuba bafite amashanyarazi afite ingufu ariho bahera basaba ko hakongerwa umuriro w'ingufu uzwi nka trifase nuko baduteraho undi muriro ufite ingufu uyu nguyu ni mukeya uyu nguru rwose nta muntu wagura ikiminanga aha bakoze ibigori icyifuzo bakatwongera umuriro kamera nk'uriya y'ingarama cyangwa se uwamugira cyangwa se uwamugisiza manishya nyagahanga nta ngufu ufite icyifuzo ni uko bakongera umuriro bongera umuriro ugira imbaraga ikindi n'abaturage batawufite bawubahe hari ingo nyinshi zidafite umuriro bagicana imirasire cyangwa nta niyo bafite ariko amashanyarazi ni meza bituma iterambere ryihuta amikoro abayafite kugura ibyuma amikoro arahari amafaranga turayafite yo kuba twagura ibyuma ariko icyifuzo gihari cyane cyane batwongerera umuriro badoreze trifaze kuko dukoresha iyi ngiyi imwe kandi kubona ni ikibazo biragoye rwose Munyaneza Jean Bosco umuyobozi wa sosiyete ishinzwe ingufu z'amashanyarazi REG mu karere ka Gatsibo kuri iki kibazo yavuze ko batangiye kongera ingufu z'amashanyarazi mu bice bitandukanye by'akarere ka Gatsibo ko nabo bamanishye nabo batahiwe mu gihe gito yego murakoze kuri icyo kibazo ni ukuvuga ngo hari gahunda ihari yo kongera ingufu z'amashanyarazi muri rusange mu karere kacu ka Gatsibo tuva ku miyoboro mitoya cyangwa se tujya ku miyoboro ya twifaze naho rero muri manishya icyo kibazo cyo kirahari kuko umuyoboro uhari n'umuyoboro wa munokaze ariko hari gahunda yindi ihari yo kwagura umuyoboro mu gihe cya vuba kugira ngo naho hajye umuyoboro wa twifaze ku buryo abaturage bazabasha gukoresha imashini zisya ndetse n'izindi zaba zifite imbaraga iyo gahunda rwose irahari mu gihe cya vuba tuzatangira kwishyira mu bikorwa ni ukuba bihanganye gatoya kuko ni ibikorwa twatangiye hano mu karere ka Gatsibo kuko tugenda tubikora uko uburyo bugenda buboneka kuko ari by'umwihariko cyane cyane abo batuye muri iyo senta ya manishya aho ni inyigo yamaze gukorwa ubu dutegereje ko mu gihe cya vuba rwose abatekinisiye bazabageraho bagatangira kubishyira mu bikorwa mu gihe izi mbogamizi zakurwaho aba baturage bakomeza bagaragaza ko iterambere rizihuta ahamanishya mu gihe bagendaga bigura intege bigendanye n'ingufu nke z'amashanyarazi bari bafite Janvier Kamanzi BTN TV mu karere ka Gatsibo mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda byaranze uyu munsi mu mateka tariki ya mbere nzeri umwaka w'igihumbi 1939 ubusuwisi bwohereje ingabo zabwo mu ntambara itegeka inteko ishinga amategeko y'iki gihugu yatoreye Henry Guisan kuyobora izi ngabo naho umukuru w'igisirikare mu busuwisi ashyirwaho gusa mu bihe by'intambara muri uyu mwaka kandi w'igihumbi 1939 Adolf Hitler uzwi nk'umunyagitugu ukomeye cyane mu mateka y'isi yashyize umukono ku masezerano yo kwica abantu bafite indwara zo mu mutwe
n'abafite ubumuga tariki ya mbere nzeri umwaka w'1961 mu ntambara yo gushaka ubwigenge bwa Eritrea ingabo ziyobowe na Hamid Idris Awate zatangiye kurasa abaturage ku mugaragaro naho mu mwaka w'1969 ku itariki nk'iyi Muammar al-Qaddafi binyuze mu mpinduramatwara yo muri Libya nibwo yagiye ku butegetsi tariki ya mbere nzeri umwaka w'1981 muri Centrafrica hiritswe ubutegetsi bwa perezida David Daco bikozwe na General Jean Beder Bokassa kuri itariki kandi umwaka w'1991 Uzbekistani yatangaje ubwigenge bwayo yigobotora kugengwa na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti tugarutse hano mu Rwanda reka twerekeze mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro hano mu mujyi wa Kigali aha abaturage bakomeje kuvuga ko bahangayikishijwe n'abajura ngo badahwema kubatera bakabatwara ibyabo byinshi kuri iyi nkuru na Jeremy Iradukunda iyo ugeze muri uyu murenge wa Gatenga ukubitana n'abaturage barimo batakamba bavuga ko barembejwe n'ibisambo bibatera haba ku manywa cyangwa ninjoro bakabacucura ibyo baba bafite kiraho abana ku manywa basimbuka ibipangu gusara kubabona n'inkimana n'abagize araza bakiba imyenda yanitse nta kindi kintu ku manywa bagomba kuba batwara kuko ntiyakingura inzu y'umuntu uhari ninjoro nyine nibyo ngibyo byo kugenda bagatera gatari n'abakaza bakica abantu cyane ibyo gusa nyine bari basanzwe batwiba tukanika nk'imyenda tugasanga bayitwaye birasanzwe byiba kuko banyibye telefone eshatu zose mba muri kino gipangu nuriraga igipangu nkajya nko hanze telefone nyisize nko ku idirishya ngasanga barayitwaye simenyano banyuze kandi anose yakinze nawe ugira ngo ntago ari igisambo kandi wende yakunikaga kugira ngo ushuje nka telefone niyo ngiye ku muhanda ngese yanyitwara ndayisiga kuko ahantu ni habi no kuvuga ngo amabandi yose avinjamena arimo arazamuka hano kanya hano ahangaha ntiwahatungira telefone ntiwahatungira televiziyo nzima ubu haje abacuzi bafite imfunguzo ari za murambi barahari ari mu kicukiro barahari serire ni witunze ni ukuvuga ngo gukingura ni ibintu byoroshye kano kanya niba utaye urufunguzo gukingura ni amasegonda bya bindi basenyaga bapfumagura bagira bate ntibikiriho no gufungura umuntu kwisanga gusanze mu nzu aha kandi igikomeza kuba babaza ndetse gikanabatera agahinda nuko iyo hagize igisambo gifashwe ngo bajya kugifunga ariko nubundi ngo wagaruka ugahura n'umundi yarikuwe ahubwo akaba yakugirira nabi ndetse akanarenzaho kukwigambaho kuko abajura kano kanya iyo ureze umuntu ngo yakwibye ukamufungisha ugize amahirwe yo kumubona ejo umusanga iwawe ejo ukamusanga mu nzira ejo ukamusanga mu kabari akakwigambaho wanareba nabi ukasiga ubuzima gusa bavuga ko nirondo rirara ricinze umutekano ngo naryo ari nk'aho ntacyo rimaze kuko abenshi ngo babibereye mu tubari banambaye impuzankano y'akazi ibyo abaturage bavuga ko ibingibi rwose ngo bitari bikwiye ndetse ari n'ikimwaro ku banyirondo bo muri uyu murenge wa Gatenga irondo ryo ntari hari kandi abo bose bamwe na bamwe duhura mu bubari babari mu bubari binywereye kano kanya nibuje mu murenge wa Gatenga saa munani na saa cyenda nta munyerondo wasanga abenshi baniryamiye wa umurenge wa Gatenga wasanga abanyerondo niba bafite icyenda wasanga batatu cyabantu ufite n'intwaro ni ikibazo abenshi bashyira mu majwi imwe mu miryango yagiye isenyerwa ahazwi nko mu Njamena bityo ngo babura aho berekeza bagahitamo kwinjira mu bujura ariho bahera basaba ko ubuyobozi bwa gakwiye kubatabara bukaba bwabakiza ibi bijura bibazengereje ibi byatumye BTN TV yerekeza ku murenge wa Gatenga ngo twumve icyo ubuyobozi bw'uyu murenge buvuga kuri iki kibazo gusa ntibyadukundira ni ikibazo kimaze igihe muri aka gace bigaragara ko ubuyobozi bwaburiye igisubizo iki kibazo ariho abaturage basaba inzego bwisumbuye cyane cyane z'umutekano kuba bakaza umutekano akenshi barushaho guhugura abanyerondo bo muri aka gace ndetse bakaba banabazanira polisi ngo kuko akenshi aba bajura baba barusha imbaraga aba banyerondo umutekano bawongera kuko none se wa mugani izo saha niba hariho abarondo kushyira nako kukinabasha nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali
Aha ni naho dusoreje amakuru twe twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimiye mwese twabanye muri aya makuru. Nshimiye Ferdinand uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbarekere gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Bibutsaho gahunda y'amakuru ku buryo burambuye hari ku isaha 3 z'umugoroba. Nimuze gucekwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda.